Guhaye ikaze kuri Demwenyewe nge nitwa Emmanuel Demwenyewe. So no kuvuga ngo rero kuri uyu munsi ngiye kukwereka uburyo ushobora gufungura website blog yawe maze ubundi ukajya wandika ibintu bitandukanye ukajya wandika inkuru zitandukanye maze ubundi ukaba ushobora gukora itangazamakuru ukaba ushobora gukorera amafaranga mu buryo bwa website cyangwa se blog. No kuvuga ngo rero uburyo ngiye kureka ko gufungura blog baguha domain name y'ubuntu ndetse bakaguha na hosting y'ubuntu nkuko mu bisanzwe bizwi ubundi website nyine urishyura wishyura domain name ukishyura na hosting ariko blog ngiye kukwereka uburyo uyifungura ibyo byose uzabibonera ubuntu maze ubundi utangire ukora ibintu bitandukanye ujye wandika ibintu bitandukanye nyine ubu mu blogger yes no kuvuga ngo rero niba utarakanda subscribe kuri no channel yacu ya YouTube ukande kuri akamenyetso k'inzogera byegeranye gafite amatwi kariho utuntu tumeze ukuntu nyine kanditseho all maze ubundi ujye ubona notification buko tubagejejeho inkuru cyashya kuko murabizi yuko turi abambere kuri YouTube mu kwigisha ikoranabuhanga ry'amatelefone ndetse n'amakompyuta. Reka dutangire icyo dukore duhita tujya kuri Google Chrome ni browser nyine murabizi dufasha kwa accessing internet nk'izindi zose. Igifunguka rero duhita tujya kuri turatudomo turi impande y'agafoto. So nyuma kwa kanda murabona ko duhise tubona ama programme menshi atandukanye no kuvuga ngo rero twebwe duhita tumanuka izi programme tugahitamo iriya yanditsemo blogger iriya programme yanditseho blogger. Iyo tumaje kuyifungura murabona yuko itazamo hano handitse ngo create your blog no kuvuga ngo rero aha niho dukanda kugira ngo dukreatinge blog yacu nshyashya tuba tugiye kujya dukoresha. Nyuma kuyikandaho rero murabona yuko baduhaye ama email muri aya email baduhaye uhitamo email ushaka kugikoresha cyangwa se ukaba wakongeramo indi mu gihe ushaka itarimo. So twebwe duhisemo iriya email yo hejuru ya Emmanuel tuyishimiye yifunguka bakaba gushyiramo password kugira ngo bamenye ko ari wowe. Reka dushyiremo password. Nyuma yo gushyiramo password murabona bese baduha ngo choose a name for your blog no kuvuga ngo uhitamo izina uhita blog yawe ugakanda kuri next. Reka wenda twebwe tuyite Demwenyewe no kuvuga ngo blog yacu tugiye kuyita Demwenyewe kugira ngo dite dukanda kuri next dukomeze nyine tufungure blog yacu. Nyuma yo gukanda kuri next murabona baduha choose a URL for your blog no kuvuga ngo angana ni hamwe ushyiramo address umuntu ushaka ku accessinga blog ya ushaka kwisura azayandikamo. Reka dushyiremo Demwenyewe ubwo no kuvuga ngo uzajya uyisura azayandikamo Demwenyewe akadomo blogspot akadomo com maze ubundi ahite abona inkuru nyinshi tuzajya tuba twashyizeho uhita ukanda next. Nyuma yo gukanda next murabona ko baduha ngo confirm your display name no kuvuga ngo rya zina rizajya rigaragara kuri blog hejuru uhita ushyiramo izina uzajya ukoresha nyine rimwe rya hejuru ubwo no kuvuga ngo rero twebwe n'ubundi turashyiramo Demwenyewe kwa ko blog yacu twayise Demwenyewe. So noneho nyuma yo kubikora duhita dukanda kuri finish kugira ngo birangire. Iyo tumaje gukanda kuri finish murabona yuko already blog yamaje kuba created twamaje kuyifungura murabona ko there is no post na post irimo kwa ko nta kintu turandika murabona yuko hano kuri menu harimo new post ushaka gushyira post nshyashya start gutangira comment earning pages layout themes setting n'ibindi no kwa ngo izi ni settings zo muri menu nyine ku buryo ushaka gukora buri kintu cyari cyo cyose no kuvuga ngo rero nka hano kuri layout ahangaho ushaka kugira ngo ugende wimura ibintu ushaka ama links ugende uyashyira ahantu ushaka cyangwa se hano kuri theme hano hasi naho na ahantu ushaka gukanda maze ubundi ugahitamo format yanuza ya blog yawe uburyo nyine ushaka abayuza bazajya bayibona abazajya bayisura bazajya bayibona imeze gute ni nka design nyine ushaka guhindura design uza hano kuri theme wamara kuhakanda maze ubundi hakazamo ama design atandukanye ugahitamo design uzajya ukoresha hariya kuri earning na ahantu ushobora kukanda ugahita ufungura AdSense account maze ubundi ukajya ukorera amafaranga binyuze muri no blog yawe gusa uramutse ufite wenda ubundi bumenyi ushaka kumenyaho cyangwa se ushaka kumenya ibyimbitse cyangwa se ushaka gusobanukirwa neza hari ibyo wenda utasobanukiwe neza ndimo ndabisobanura ushobora kutwandikira muri comment ukatubwira icyo wifuza ko tuzakugezaho ubutaha cyangwa se ukatubwira ikibazo wagize cyangwa se ukatuha inyunganizi cyangwa se ukaba waduha n'igitekerezo cyangwa se wifuza no kudutera inkunga cyangwa se ushaka ko dukorana ibyo byose ushobora kutwandikira muri comment ukabitubwira maze ubundi cyangwa se ukareba muri description y'ino video haba harimo contact zacu ukaba watuvugisha maze ubundi ibintu bikagenda neza. Kanda subscribe no kumenyutsa ko inzogera nimba utarabikora maze tujye tubana umunsi ku wundi. Njyewe nitwa Emmanuel Demwenyewe uyi ni Demwenyewe.